You think say you dey wise? You are a mumu man. Ariko Eri, ubundi uba ufite ikihe kibazo? Uri kwisekesha, wabaye umusazi? Hari igihe ibintu birenga umuntu akumva kwiyumanganya biranze pe. Ubwo se ni ibiki byakurenze ku buryo utashobora no kwiyumanganya basi by'akanya gatoya? Yewe, nakumiro gusa, nawe mbikubwiye wakumirwa. Oya man, wenda kumenyera ugira amakabyankuru, wasanga ari ibintu bya fake ariko ukaba wabikujije. Shyuho, ubwo se muri makeya umenya ute ko ari ibya fake kandi ntarabivuga? Aha wiketse, wiketse. Ariko Eri, kubera icyo ukunda guhangana? Buriya uri kuvuga ngo niketse, ntiketse iki? Turashize none. Mangana mangana iki se wa murezi we? Buriya duhamagaje papa akaza hano ngaho wavuga ko iyo si wayiguze. Ariko kuki uri igicucu? None se wa muginga we, kujya muri toilette ntabwo byemewe? Kuyijyamo biremewe, ahubwo ikibazo ni iki: kujya muri toilette ukamaramo amasaha 3 nk'urikunnye ibuye cyangwa nk'umuntu wishyura ikodi.